Ariko nk'ubu Bisusu, kuki ataza ngo tujye ahantu twari twavuganye? Wiyibaza iki? Arabona butakeye. Yesu, ndamuka aje, ndamuca amande bimurenge. Turi wowe, Bisusu, umwe wawe wibazaga. Ubu ngubu koko ndeba noneho by'iki aha ngaha waje kureba ya mirima bwawe byawe, urabona ariko ko Si imirima maranga, imirima mba nayirebye kera. Iyo mba nigeze bigeze aha ngaha mba natarabibonye. Umva se, wibagiwe ahantu twari twavuganye nimugoroba, ahantu turi buze kujya? Hese man, sha rwose. Ese Nawe jya umfasha unyibutse rwose, maguru, unyibutse. Si ubu nkawe koko wibagirwa vuba nk'umuntu wariye umurizo w'ihene. Ubu mbanze nkubaze, ntabwo uzi ko nimugoroba twari twavuganye ko turi bujye ahantu twambaye ibyango birenze, tugiye kureba inana? Nta nubwo ubyibuka wowe? Ah sha, ibyo ndabyibutse rega, mu rwaba hariho imirimo myinshi. Nyine si uragenda wambara ibyango, nanjye imiti zacu. Ngende. Tugende tujye mu njya mu rugo. Kwifunga icyango. Ngende njyewe, nanjye nahita njya mu rugo dufite. Ese harangira noneho ninze amaguru yamvuna ubu ngubu, noneho twagira ngo uyu munsi nsore nambarira hanze umuzungu ibyangwe byanyu. Umunsi mwibwira ko abakobwa bari bunyange sha, ntabwo hariya ikintu gikihera umunsi. Cyangwa rero nabyo ko byose mbitwaye uyu munsi, ndakarabikira njyewe, maguru aba yambwiye biba birimo biratuma noneho ndagaswi, noneho n'inzara nyica, ndagaswi se tire sa kubijyanyira noneho gutya banze afunge, ndagufunga ubwo barabeshya umunsi abana barakwanga, ndagasuka urabeshya n'ibyo kwambara munsi, ndagaswi igikweto sha, uyu munsi arabeshya. Si ubu ntiyatinze ra agaswi noneho umunsi noneho byana biri buze kunyura haguru, nawe arakabya ubuse cyangwa ibyangwe nibyo bituma umuntu arya ibyana. Inkweto nayo amaze kuba none biraba ari fresh, ndagaswi ni gukererwa ra umunsi bagusha cyangwa ko ngubu gapantaro neza fresh ka twa tuntu tw'utubandana mfunga ana ibicitse sha k'udukoteri gacuranga. Na Bisusu koko yatinze, waba nigira harajya nkaba nicaye nkamutegereza, hari ikibazo ra kajya harajya mba nicaye. Hano wagira ngo ki ha amaguru naje rwose. Kevin, izi ndabyo ni nziza we, ni nka ruriya noneho nk'uru nguru kubwifotoreza byaba ari umunyenga. Noneho ni n'umunsi umwe nzahamagara icyana kiza hano. Ya, maguru ambonye se. Apostle, we have this. Noneho uyu munsi ndayica. Ariko banjye nakumirwa we. Magu twese ajye kuzana amazi we. Kamara ni ishati ariko yakira maguru we, ntabwo apfa reka gupanga hanze. Iwi. Maguru we, kupfuye bya byana tutabiriye, kupfuye bya byana tutabibonye ko mazi wenda hari ikintu yakora cya byose sha akurebera. Reba, ariko wagoswe ibyana, ibintu by'ibyana ndakwemera, wowe ntabwo wabigota, ariko wabonye byangwe. Ariko ubu ngubu uracyavuga nk'iki kintu, ubu ni so watumye mfambwa. Reba ibintu wambaye, uyu ni umuntu muzima w'umusitari. Umuntu w'umugabo se arapfa? Buriya wowe wari wapfuye cyangwa ni uguhera? Ntabwo wari wapfuye. Ariko nageranye n'abasitari benshi mu gihugu, aba abasitari benshi, ariko uyu nguyu ankuyemo pe. Abandi bambara ibyango by'imyenda, wowe ukambara ibyango byo gukaraba mu ngingo iwanyu wose. Wowe wari wabona ibyango by'imyanda se? Ntabyo iyo unsobanurira. Yababa data, mbega umusitari we! Uyu munsi nubona hari umuntu ukuvugishije w'umukobwa, hariya ngo ushaka ngo inana zibona inana, inana ziri ukubiri. Umva wowe, hari inana, hari abana bonka, hari ubundi inana ni bwoko inana n'abakobwa. Ariko uyu munsi niyo zo nana ni abakobwa, nta n'umwe uri kukuvugisha kubera n'ibyango wambaye. Nubona bakuvugishije, ariko se turavuga ko nkujyanyeyo. Magu, ikireba ibintu byo kunywera. Iki? Njyewe undushye, amazi yanjye mfushije ubusa nyakumenaho ngo ubyuke. Ishati yanjye nyikura hariya nari nayanitse, nzi ngo ndaza kukambara ejo ngiye gusenga. None reba ibintu nkorera, bambwira ngo nigere nambara ibyangwe, ndabyambaye, none ngo nta narazinyemera. Reba ariko uburyo mba nifunze hasi, wabibonye, wabibonye, wabibonye? Ariko ubundi kabanza ngo bati usibye no hejuru ukuntu winjije wowe, do wambaye isogisi rimwe, urundi rukweto nta sogisi ririmo, ariko naragenze ndabona none style zigezweho. Wewe wari wabona umuntu wambaye nka Ese nk'ubu kuriya ko ngira atari nakambaye, sibyo? Ubu noneho iyo mbona ngeze mu rugo. Aka gapocket noneho cyanya kindi yashikavuga ati ibogari aha utu tubana nawe bari watubona hano muri iki gihugu cyanyu, hari umuntu wari wabona aya mafoto? Umva nkubwiza ukuri kw'Imana, nubona bakuvugishije, ariko umva cyo kuza ngo wawe amahirwe masa, izo nana uyijyane, ujyane wa mbwa we. Ntabwo nuko mbwiye sha, buretse we turaza kubonana ariko.